Ni mace nyine yama ekipe no wenda bakomeye derby niko bigenda ekipe imwe ifata indi kayitsinda ibitego umuntu atatekerezaga ariko kuri inshuro navuga ko tacticoma mutoza w'ikipe ya Rayon Sports Zerifan arushije Thierry Froche ikigaragara ikipe ya Pel yabonye amokazio mu gice cya mbere mu minota 14 ya mbere ni 5:20 ashoboraga kuba yatsinze ibitego ariko babura efficacy imbere y'izamu babura umukinnyi rutaheza mushaka gushyiramo ibitego yashobakaga ko bashoboraga kuba batangiye neza kandi urebye neza amateka twereka kwa Pel buryo yabanje igitego Rayon Sports biragora ko Rayon Sports cyishyura si hama ariko icyo kintu nacyo cyagakubaye gikonta icyo navuga kuri ikipe ya Rayon Sports umutoza w'ikipe ya Rayon Sports yaje gusa nkabibona ko akeneye kongerera imbaraga cyane cyane abakinnyi bo hagati asaba ko bakinira hagati cyane mu gukinira hagati bivuze ngo iyo defense kugera hagati abakinnyi benshi cyane wizera ko byibuze mu buryo bwo kwatakwa bisa nkaho utongera kwatakwa cyangwa se utongera kugorwa na adversaire icyo akoze rero cyahise kinagora ikipe ya Pel we yakoresheje ama contre attack ufite abakinnyi nka Ojera ufite abakinnyi nka Charles Bare n'abakinnyi bihuta bafite uburyo bazi guhording umupira imipira babonaga bayibaherezaga bikabyara umusaruro ubona ko byabaye ikintu kiza cyane ku ikipe ya Rayon Sports tactico mu mutoza Zerifani byaje gutegura ashaka gukosora amakosa byamukundi umutoza ikipe ya Pel kubihindura byabaye nk'ibigorane nacyo kibazo yakomeje kuguma ku bakinnyi bamwe bisanga bari hejuru mu minota ya mbere bagiye hasi gusa nk'ubihindura biramunanira cyangwa se biragorana ntiyabikora birangira n'undi ikipe ya Rayon Sports yari maze gufata ritimu ya gutsinza igitego izana none isa nkaho ikina rukujera umukino nk'uko umutoza byagaragaye wa Rayon Sports yabigenzaga kukurebya amaramprasoma uburyo azanye Manu wunganira witwa Ngendayimana Eric yari yagize ikibazo cyo kubura witwa Majare wa kubera byabaye ngombwa ko ekipe yo muri Congo ni Dofeno niba ntibeshye ngo yari karamye ko ari umukinnyi bagifite wabo urumva ko umutoza bihindukiyeho ku kibuga undi byakamugoye ariko kwita introduza Roger twarebonye n'umukinnyi yagiye ategura no mu mikino y'igicuti yagiye akina ajya mu minota myinshi cyane rero Roger nk'umwaka yaramaze mu ikipe ya Rayon Sports ushize ntabwo yigeze atondwa byisa nkaho iminota yakinnye ayikinnye neza mu gihe bari batangiye kugorwa isasana experience y'umukinnyi witwa Manu Manu rero icyo yaje gukora yabaye nkaho aturisha Mediane kuko niba ngenda y'Imana iri ari gukasa iri ya zone ya nimero 5 andatu agaha umupira manu twarabonye ko azikutanga azikukinisha abagenzi be yanawugeza kuri Ritier uvumbu nzinga urumva n'abakinnyi bari hagati mu kibuga bashaka kuba badafite iyo speed bashaka kuba bakuze mu myaka ariko kujera umupira bamaze kubona no kumenya aho bawutanga byabaye byiza cyane kuko ufite manu twabonye utanga umupira ukagira Ritier uvumbu utanga umupira mu gihe wenda bari bagifite na New Youssef Lab no ushobora kuba yatanga umupira bahita bakoresha abakinnyi b'imbere yaba uwitwa Ojera ndetse na Charles Bade byabyaye umusaruro none uburyo bajye bakora maran prasoma yabo bamenyaga igihe bazanira Kalisa Rashid Sage kumara iki bakamenya igihe bakuriramo Seru Mogo nayo byagaragaraga ko yagowe cyane n'uwitwa Pam bamaze kuzana witwa mucyo Didier Junior ubona ko byabaye nkaho bitanga umutuzo ikintu umutoza Rayon Sports yantunguyeho ntabura kuvuga Ganijureria yakoze ibizamini bya leta bituma adatangirana imyitozo n'abagenzi be adakora igihe kinini nk'abandi agerageza uwitwa bugingo wavuye muri gasogi yabona wenda ntari ku rwego ashaka agerageza tuise Arsene Tuguma abona wenda nta muhibye ashaka kuko dukoreko ni umukinnyi ukena yataka kumushyira kuri gatatu yahakina ari kubona ko afite amadeshe technique kuhita tegura uwitwa Ganijueria wakinnye match nziza mwiza mu kudefenda umenye igihe azamukira ubona ko umutoza Rayon Sports navuga ngo iyi match arayiteguye mu buryo bwose bushoboka imikino ya gicuti nibitwaye neza ariko burya niki mikino ya gicuti beraho kumenya hari amakosa ukakosora reka mvuge gato ku ikipe ya Pel apeno ebye recruitment bakoze byane kwibaza ikibazo kimwe Binjeme ari kukurebye neza defense y'ikipe ya Pel yakoze amakosa uyu munsi uwitwa Yunusu yakinanye n'uwitwa Buregya Prince. Prince ni umukinnyi umaze giye muri APR umukinnyi mwiza ariko kuba yayobora defense ari kumwe n'aba bakinnyi bakiri bato byagiye bigorana bari ku rwego rumwe biragoye. Kudyo twasangaga n'uwitwa Yunusu ari kuri ari we uri kwiyangaja mu maduel n'izi penalty turavuga Yunusu wazikoze nta yindi opsi yabagafite. Ni umustoperi niba atakaje umupira cyangwa se umupira wa nyuma umunyuzeho urakinwa n'umuribero ahubwo yisangaga ahekeranye na Prince ahubwo asa nkaho ari uri bujye gukina
yaba ritwawe n'umwataka wa nyuma bikaba ngombwa kwa mukorera ikosa kuko umwataka waba guhanganya nawe nogera arabarusha speed arabarusha n'ubwengeza uburyo ari bukontrola umupira akawushyira mu maguru ku buryo utawukuramo kukuramo no kumukoresha penalty ndibaza pe n'umukinnyi agomba kuba baratanzaho amafaranga menshi ngiye niko mbitekereza Benzema ari hehe apeli ntizagira igihe wenda cyo gukina imikino ya championat ngo igire igihe cyo gukosora izaterekereza mu mikino nyafrika nibyo gadika ne equipe ntoya ariko nayo bisaba kwitonda ya equipe yo muri za Djibouti za Somalia twabonye atari za equipe zikinyagirwa ibitego 10 umunani gutyo ese azafata ritime ryari ese apere asubira ku isoko izana umudefanseri ese igihe cyo kumutegereza azaza ryarafashiye ekipe urumva nabyo harimo akantu gasa nkaho kari kuba ikibazo kubera kuba dafite patro w'iyo defense hagati mu kibuga bazanye witwa Tedoro Wanga Kizito mu byukuri twabonye ko ni umukinnyi ufite izina yakoze aho yajyanyura ariko ku mbaraga z'umubiri burasi n'ikibazo cy'imyaka agira imvune zidakira buruzana rebe no gukina akina tinya kujya mu madueli rukiyangaja kandi ni wakina nimero 6 utajya muri uyu madueli ngo yangaja ayo matakle iki ni umukinnyi ubizi ko iyo hakomye gato ikibazo cy'imvune kirazamuka ibyo byose rero ni ibintu we akina jera yagiye kubijera rero ntabwo atanga umusaruro umutoza mwifuza kuri nimero 6 akakanya umutoza Thierry Froger barabanye muri Djibouti niba mufata kuri match nk'iyakamwicaza iyi ni match agomba guteguriraho projet z'umwaka utaha iyi ni match urese agomba kuzana umwiza we niba mwicaje bikwereka ko ntabwo amwizeye aka kanya apeli yakoze ikosa reka mbyite ikosa ni nako biri kurekura Kasemire Bonire Casemiro ni umukaseri mwiza w'umukinnyi ufite taye warumaze kumenyerana na Ruboneka Jean Bosco warumaze kugira experience kwizerwa na equipe yo muri Libya nuko hari ibyo bamubonyemo uyu munsi wenda hakina ntabwo arafatishije na kwijana ko kuba kina muri rushanwa ry'igikombe cy'isi cy'amaclebe mu Barabu twaramubonye azamasimbuye kandi agagerageza gutanga umusaruro nuko ari cyo bamubonyemo icyo bamubonyemo rero nicyo apeli ari mukeneye mu uyu mwaka nibagiye ntabwo ari igihe cyo kuvuga ngo uragendera kuri Tadeo Wanga wenyine wakabe vuga ngo ndagura undi mukinnyi nashaka b'umunyarwanda cyangwa se ndagura undi mukinnyi ufite karte zo kudefana nka nimero 6 uyu munsi ro biraza kurangira witabaje service za pitch kuri 6 pitch twabonye mu myaka 2 amaze mu ikipe ya Kiyovu Sport ntabwo ari nimero 6 pitch ashaka gukina box to box kuko akunda gusunika umupira kuwutwara afite iyo karte afite na technique mu kirenge afite imbaraga ikindi yabaga ashaka kwegera imbere ngo akinane nabo ba Bedi rimwe na rimwe byanarangiraga iyo bakinanaga we na Bedi tukabona Bedi ni uri bukine nimero 6 kubera iki ari pose we ntabwo ahubagurika nakene nimero 6 na maximiza nakene nimero 8 na maximiza rero apeli nujya gusaba service picu zo gukina nimero 6 kuri Rayon Sports ubizi ko zone ari bukine mu nimero 6 haraza kubaca ruvumbo haca uwitwa Yusef Rabu ni bagenda ba perimeter nabo bakinnyi bandi birangira rero nubwo ntambaraga z'umubiri wenda bari burushe picu bakwenda wanabyita ko bakuza abantu tubyita uko dushaka turavuga ngo barakuze ariko afite technique z'ubwenge nka ruvumba z'uko ari bugukinisha aho uzamutse uvuye ujyanye umupira kandi uri umukaseri ahita ahagarara cyangwa se niyatahagarara akashyirayo baro kuko ahagaze undi mukinnyi bivuga ngo rero ride imbere ya defense ya Peri iri no hasi nta yari hari bivuga ngo nta defense ufite nziza na ride imbere ya defense ntayo risanga nyine ujya muri situation nkingiye uze gutsindwa muri ubu buryo kuko n'icyo kintu n'utudeshe tumwe na tumwe twagaragaye ku ikipe ya Peri taktiko mu mutoza yabona yuko ari abakinnyi bakabaye bavamo kare apam hari minota ya mbere akinnye neza ariko indi tuza kumubura wabonye ko araho yicaraga ngo baramuvunnye bamwatse umupira bigaragara ko fitness iri hasi ashano kuba mu myaka atari muto ariko ni umukinnyi ufite technique ku kirenge mwiza ariko fitness ye ni ikibazo ikindi nono tugane kuwitwa Shaibubu ni umukinnyi mwiza twabonye mu kinyo gicuti bakina na Marine ariko siri top play Marine ntabwo ari reyo bararayitambaza ariko hari ikintu cyo kwibaza n'umukinnyi twabonye unashaka gukina nka free roll ashaka gukina ikibuga cyose aho Barira ashaka kujya kwakira umupira arirengagiza ko rutayizamu wa Peri yatakira muri petikare ntabwo rutayizamu muzaza muri open play ngo muze mukine arashaka kuguma petikare niba unabireba yarimo yaka umupira ababwira bakinnyi nk'umukinnyi wo ku mpande nk'abaratero ngo mugene mujye muri kuruwari mumereze umupira muri box muri petikare oya muri petikare uri kumwe na defenseur central babiri aka kanya uri kumwe na Rwatubya Abdul uri kumwe na Mitima bafite igihagararo ni form kirere no hasi bafite timing nziza n'imbaraga z'umubiri barakuruta birangira rero mujye aperi nijye gushaka umupira irisanga isa nk'ikinisha bakinnyi 10
gwarashaka gukina ruko bafite umupira amplice muri petikari muri box icyo nacyo ni kibazo ku ikipe ya pele kuryo byanashobokaga ko wamukuramo niba byanze nta mpamvu yo kwa ngo ni pressure yuko twamuguze menshi nibindi wanamukuramo kizera abakinnyi bakiri bato cyangwa se abo banshuti nabo bakaza bakagerageza kuko match ya derby umukinnyi wese uri muri equipe burya yaguha umusaruro ikindi rero urumva niba Shaibubu ashaka gukina asohoka ajya gukina hanose umupira uri ivuga ngo ntabwo ari nimero 10 ufite karite yo gukinisha ekipe atanga imipira mu mpande ntabwo afite iyo karite yo kuba nawe wenda ari buhite aguma hafa aho hafi ya rutayizamu kuko uyu mwataka kugira ngo bibe byiza nuko abafite nimero 10 ufite imbaraga wiyize yavuga ngo njyewe niyo najya gusabira umupira mu mpande hanose kugira ngo nyinishe ekipe nibaza kunshaka kuri nimero 10 ngo bampa umupira nkuhereze rutayizamu cyangwa se niyo deuxième ballon igaruka ndayitsinda ariko ntabwo yigeze umubona aho ngaho kubera iki numukinnyi mwiza ufite tushye ku kirenge ariko nawe ushaka gukina yiruka ikibuga cyose kuryo byagoye Mbaoma nta mukinnyi ari umwegereye yabaho ku 10 cyangwa se no mumande byari bigoye ubona ku ikipe ya pe nako kantu babuze icyo navuga ni kimwe aba bakinnyi abanyamahanga sibabi ariko nanone si beza ku rwego abafana babashakaga kuri iyi match reka mvuge ngo kuri iyi match kuko bakosora ariko biragaragara ko biramutse ari bishoboka bakungiyemo abandi bakinnyi bibaye ngombwa kuko aya namakosa ugomba gukosora muri championnat bayakosora ariko ikintu ngiye mbona cyaba cyiza aba banyamahanga basa mu ikipe ya APR ni boost kugushaka umusaruro kuri APR FC ni boost ku bakinnyi b'abanyarwanda bibasaba gukora nabo bituma bakora niba bafite rero nabo bizere bagirira ikize niba byanze kuri apa minota 50 shyiramo nabandi bakine aka kanya niba ubona hari umukinnyi uvuga ngo kuri atake Mbaoma byanze izere nabo bakinnyi aba bakinnyi nabo barabizi ko bagomba gukanguka barabizi ko igihe ari iki ngiki twarabizi bagiye bakina derby nyinshi kandi bakazitsinda yo Rayon Sports ifite abanyamahanga kuki takongera ngo ubizere none urebe ko iyo result abayikora ariko nujya kumuzana nka Dani ku minota 80 na umushyizemo kubera ko uwo yashize arangiye apamu na waraza mu mutwe yiyenerva araza avuga ati nundi se konje twatsinzwe bibiri konje twatsinzwe bitatu ngenje guhindura iki aze byo kurangiza umwango kandi twaramonye abo umukinnyi mwiza niba badakina nabo barashira bararangira neza kandi nibarangira nababandi uri gukoresha abanyamahanga ntibaguha umusaruro bizanagera ku ipe ibuze umusaruro muri rusange mbona ari cyo cyabuze ku ikipe ya APR nicyo nge mbona nk'ishusho nabonye ku ikipe ya APR tumaze iminsi tunabona mu mikino imwe n'imwe ya gicuti